bose wanuma we ngwino twibanire, ngwino uzane amahoro iwacu mu gihugu cyacu, inuma y'amahoro nyine yo twifuza rwose mu gihugu cyacu. Ariko se iyo numa izahagera ryari? Ariko se ayo mahoro aho buri wese yumva ko buri wundi nawe ari umuntu nka we, izahagera ryari? Cyane cyane iyo turebye uburyo ibintu byo kuba mu Rwanda, ndagira ngo ingingo ebyiri twafite tudasa nka tuzikomatanya, twavuga ingingo igaragaza twajya turebere hamwe tubaza n'ibibazo ukuntu abayobozi bashya gushyirwa mu minsi yashize, numvise turatinda kuri bamwe muri bo, ntabwo dutinda kuri bose, tuvuga buri wese ku giti cye, ntabwo turatinda kubazwi cyane kurusha abandi, kubo abantu umunyarwanda wese yakwibaza no turi butindeho. Ariko ndagira ngo tunabihuze n'indi ngingo nayo turi buganireho, nababwiye mu kanya, yerekeranye n'ikintu cyitwa ubuhezanguni burimo kugenda noneho mu kintu bavuga ngo bwinonogozi, buvuga burimo kugenda noneho bubaho ku mugaragaro, ku buryo noneho twatumenyereye ko twebwe nk'abanyamakuru tuba tuzi amakuru tugenda twumva, ibintu bivugira mu miryango, ibintu byo ku bantu baba bizeranye, aho usanga bamwe bagenda basuzugura abandi bavuga ko bari baniyimize gutya. Mwumvishe ibiganiro twakoze byinshi kuri radiyo Urumuri, aho abantu bibona mu bwoko bw'abatutsi, mu bahutu ndetse n'abatwa ndetse n'imvange, kuvuga abantu bavuga ku bwoko buvanze, bavuga baganira hagati yabo mu ngo zabo, bavuga bati bariya abahutu nimeze gutya, abatutsi nimeze gutya. Byose mwumvishe ibiganiro byinshi radiyo Urumuri yakoze, bigera ku 8-9 byakoze kuri iyo ngingo, ntabwo bigaruka. Ariko naho ikintu giteye ubwoba, abari babivuga icyo gihe bavuga ko ari ibintu bivugirwa mu miryango iwabo, mu ibanga ry'umuryango bikabyumvikana. Ariko byatangiye kugaragara noneho ko ubwo buhezanguni noneho bwatangiye kuvugwa ku mugaragaro mu muhanda. Tuberamo mu kanya noneho tunibaze ibintu biraganisha igihugu, kuko iyo urebye rwose biro kwa mu Rwanda muri kano kanya harimo harayubaka ikintu kimeze cyenda gusa n'icyo twabayemo muri za 1993 ushira cyane 4, aho byagaragaraga ko hari impande ebyiri zirimo kugenda zirema buri munsi kurushaho, abantu bita ngo abamodere, abantu nyine bashyira mu gaciro, bumva ko buri muntu wese yabaho undi akabaho. Abo bantu bari kugenda bose bagenda baganzwa, barimo kumirwa n'abantu bake cyane baba extremiste. Mwibuke nabwo ishyaka ryitwa CDR yarimo rivuka rikomeye rwose, mwibuke ko nabwo hatenye ibyaha bya MDR power imucika mbibuke na MDR ijogi, mwibuke ko nabwo amashyaka muri bya PL zarimo zigenda cika amashyaka mbice, abantu bamwe bavuga bati swati muri ku nkotanyi, iyo bango ni nyenzi inkotanyi, cyangwa se muri kumwe natwe. Ibyo bintu rwose mu Rwanda birimo biraba ku mugaragaro noneho, ku buryo ndetse n'uyu nguyu twama tuganira mu kanya cyuma Hassan, nabwo biri mu urwo rwego rwo kumva ko niba utari kumwe natwe ngo twatukwa amakosa udushyigikire, twatumiza no udushyigikire kute uko byagenda kose, udushyigikire ubwo uri umwanzi wacu. Niyo mpamvu banahera bavuga ko abantu bose bavuga ibitagera mu Rwanda ngo ari abanzi b'igihugu, ari abanzi b'u Rwanda. Icyo rwose ni ikintu gikomeye. Umuntu wegera no bye twapela la radicalisation, ni ukuvuga abantu b'extremiste barimo kugenda rwose no bigaragaza ku buryo rwose utazi aho u Rwanda rurimo rugana mu kanya. Izo ngingo zo metero yatuzuguza muri kanya rero, kubera ko zifite aho zihuriye, kubera ko iyo urebye abayobozi bashyizweho mu minsi ya vuba ngaha rwose murabizi cyane cyane witwa Emmanuel bakunda kwita Rurayi, turavuga mu kanya, ukareba amateka ye, ukareba ibyo bita mu Gifaransa les casseroles qui traînent, kubura bwo baravuga ibintu background y'ukuntu ameze, uribaza uti umuntu nkuriya koko kumugira guverineri w'intara hagamijwe iki mu by'ukuri? Ushatse bavuga na minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu, avuga ese uriya minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu ugiyeho azakora iki mu by'ukuri kigamije kugira ngo abanyarwanda cyangwa se u Rwanda rutegekwe? Kuko ni minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu, azakora iki kugira ngo rutegekwe ku buryo buboneye abanyarwanda? Ibyo no tujye kuganiraho mu kanya, ndi kumwe na bwana Matata Joseph, nyine turi kumwe muri kanya. Bwana Matata Joseph rero wumva introduction nkoze ku kino kiganiro nyine nyiteruye, ndagira ngo turebere hamwe cyane turebe ku iyo ngingo yerekeranye
n'abayobozi bashya bakizweho wowe iyo urebye usesenguye urabona bano bayobozi bashya bazadukorera iki kizatuma abanyarwanda babana nk'uko iriya numa yarimo ibyifuza mu kanya Bwana Matata ureba umute wowe? Urakoze kumbaza icyo kibazo. Mu Rwanda ubu dufite icyo bita mu gifaransa le régime totalitaire. Régime totalitaire ni leta y'igitugu ifite umushinga w'iterabwoba, ikoresha imbaraga zose zo kugira ngo abantu bayiyoboke buhumyi, noneho umuntu utayobotse buhumyi bikaba ikibazo. Ibyo bintu nibyo byabaye mu Budage ku gihe cya chancelier witwaga Hitler Adolf, ari nacyo gituma babanje gutwara Abadage benshi, nibo babanje kujya mu nkambi izo bise camp de concentration le camp de la mort, mu nkambi babiciragamo, babanje gushyiramo Abadage b'umwimerere batemeraga ubwo buhezanguni. Twebwe rero mu Rwanda dufite ikibazo cy'uko ababika ubuyobozi ubu banakomoka i Bugande rero bafite history, bafite amakuru, bafite amateka babwiwe. Bajya gutaha bumvaga yuko ngo ayo mateka yabo ariyo azabategeka uko bakora. Uko gutegeka rero uko bakora baje bafata abari mu gihugu imbere nk'aho baba baragize uruhare rwo kubirukana mu gihugu, baza gutyo ku buryo n'umututsi wahoze mu Rwanda imbere bavuga bati umututsi mwiza n'uwaduherekeje n'uwo twajyanye. Ako kantu rero k'uburere bw'amateka agoramye, amateka yo kuvuga yuko ngo bavuye mu Rwanda muri 1959 ngo birukanywe banzwe n'abahutu, kandi siko byagenze. Muri 1959 abo abari ku butegetsi. Ariko Bwana Matata mbabare rwose muce mu ijambo gato kuko hari ikintu uvuze kimeze gutyo wumve, hari ikintu njye cyo rwose turi kugera radio muri munyihanganire rwose mbanje kusaba imbabazi kuko ni ikintu ngiye kubereka nakavido gato cyane gafite amasaha rwose amasegonda makeya, nakavido gafite amasegonda makeya ngiye kubereka, nakavido gateye ubwoba ngira ngo tuze kuganiraho, noneho turebe nyine tubuze n'ikintu mo kuvuga cyerekeranye nuko mva ko ngo abanyine bagiye muri Uganda ngo birukanwe n'abahutu mu Rwanda. Gaze mbahakavido gato cyane, noneho murebe nihanganye nakuvuga ko ntobe kose ndagakosora kugira ngo amagambo ari mavugirwamo amwe gose ndayakamufura, ariko amagambo avugirwamo ateye ubwoba. Mureke twumve. Miliyoni bayizi abahutu bariyemera ngaba, reka ndebe ko bamfunga, reka ndebe ko bamfunga. Abahutu ni babi, iryo jambo ni ivurwa n'ingeza bitinde. Abahutu ni babi barasa nyina. Abahutu ni imbesire. Dore umuhutu wishe abanuye aracyahari, ndagufungiye. Abahutu ni babi. Nshuti mwumva Radio Urumuri, ufite kuvuga tuti uyu muntu biragaragara ko tugiye dushyira mu gaciro, biragaragara ko uyu muntu adafite umutwe wuzuye, biragaragara rwose byo nta muntu yakana, garasoti yasinze, biragaragara ko yasinze, ni ibintu bigaragara rwose, ntabwo ari ibintu byagomba guca ku ruhande. Ni umuntu wasinze, ni umuntu urimo kuvuga ibigambo wavuga ngo ntabwo byerekeranye, ariko mu Kinyarwanda baravuga ngo umuntu asinda n'ibyo asanga, ikintu gikomeye cyane. Ndetse nabo bavuga bati ngo umusazi arasara akagusha ku ijambo. None turarebere hamwe rero uburyo twibutse umuntu witwa Barafinda yavuze ibintu, baramufata mu byana Indera bavuga bati uyu umurwayi, byaragaragaye ndetse byageze naho bavuga bati rwose Barafinda uriya ni umurwayi w'umutwe, ndetse nta n'umunyamakuru wemerewe kongera kumuha interview kumuganiriza. Uretse bwa by'umutwe twabyumva, twamuhamagaye twamuha interview mwarabyumvise mwarabyumva. Iyo urebye ibintu uyu muntu avuze yasinze, d'accord, ndabyemera rwose pe, kuko biragaragara. Uretse ko nagutana bimenye
sindi muganga ngo mufate amaraso mpime ndebe toda rukora ibintu kuvuga arukora muri mukuru ingana simbizi atwaye n'umusazi byo birashoboka ariko se niba ari umusazi dufate byose niba ari umusazi ese leta y'u Rwanda iri bukora iki kugira ngo bimere nk'ibyo bakore kuri Barafinda noneho bavuga ati rwose uriya muntu nimwite ku byavuze ngo yari umusazi nta cyangwa se niba yanasinze noneho ntabwo ariko iyi disikuru arimo kuvuga ese muratekereza afite imbaraga muri ko atari disikuru yumvi ivugwa nongere nsubira inyuma nongere mvange rwose buri ngoro neza muri bita balance uvuga ko hari ikintu cyitwa ko hari abantu tugomba kuvuga tweruye hari aho mu gihugu cyacu bumva ko ubwoko bw'abahutu bwose ari bwanyagupfa kubera ko bakoze jenoside yakorewe abatutsi babyumva gutyo ariko n'abandi bahutu kundi ruhande nacyo tuvugana cyo tuca ku ruhande hari abahutu nabo bumva ko izo nyenzi niko babyita ko nazo zigomba gusubira iyo zavuye cyangwa zijya gutyo donc umuntu murebe ukuntu birimo kugenda byikereya buhoro ibi bintu bizagarukira he mpamvu rwose kuvuga amategeko mbabara n'ingucengera kubera ko waruvuze ijambo uvuga uti hari abantu baje mubarire hari abantu baje bavuga bati abahutu n'abantu batari abantu gutuma kuba mutegetsi bambuye koko nibyo ariko se ibi bintu ngira tuburiza hamwe tuvugira hamwe byombi turebe koko ibintu aba bayobozi bacu dufite muri kano kanya barimo barakora iki kugira ngo ibintu uno muntu arimo kuvuga afatwa umwanzuro ugaragaza cyangwa se igihugu kiyoborwa ku buryo nta bantu bagaragazwa ko ari babi abandi ari beza ubu mfite inzira nashobora kubumvisha abana bari muri primaire bavuga bati twebwe iwacu mu ngo badusobanurira ko abahutu ari abantu babi tuzempuruma ko abatutsi ari abantu beza ari abantu bose barenganywa buri gihe ko abatutsi ari abantu babi ari abahutu ari babi cyane ari abagome ari abantu bagera iki kintu cyitwa ubwoko mu Rwanda bapfukiranye ngo ntikivugwa ntikibaho ntikigira gute ndemekereza ko kizaturika nabi kikazamenywa cya kibyimba aho kugira ngo ugikande ukivanemo umwanda urimo noneho ukivura igisebe birangira wenda hasigare inkovu ko urebye nawe uzasanga cyarabaye kanseri ahubwo muri imbere mvuze byinshi cyane kubera amatara rwose ndagira ngo nkureke nuko warukomejeho bituma ntekereza irangiye namenye ko tuganiraho ndagira ngo tuziganire rimwe hanyuma dore ko n'amasaha arimo kwihuta kandi magufite n'amakuru turikira n'amakuru ariko nagira ngo rwose ugire ikintu tubwira ko ibyo bintu byombi aba bayobozi wahuze n'amagambo nk'aya ngaya twumve aho barimo bazabikosorera kugira ngo abantu bashobore kubana bubahana jambo rya Matata Joseph urakoze cyane uyu mugabo uvuga ibi ngibi nibyo yumva iyo ari muri bene wabo abo mvuga bene wabo ko natwe ni mwene wacu ndavuga abo mwene abo mvuga bene wabo bahuje ubwo bwoko bw'abatutsi njye naganiriye n'abantu benshi bavuye i Bugande bavuye mu Burundi babwiwe amateka babwiwe n'ababyeyi babo bajyanye umushinya muri 59 muri za 60 barababeshye kuko mbihera ibyo batubwira ubu hari umwana witwa Richard Kayumba ringuye neza uba mu Bwongereza yigeze kuvuga ibintu atanga amateka ye kuri radio nk'uku aravuga ngo baramubwiye ngo ababyeyi bahungiye ku Kamonyi ngo noneho ngo padiri mukuru waho ngo w'umuzungu ngo arababwira ngo nibajugunye abana babo muri wese ngo bataza gusakuza ngo bigatuma abahutu bamenya aho bari bihishe ngo bakaza kubica ndagira ngo mbamenyeshe ko paruwasi ya Kamonyi yari ifite padiri mukuru uwo bita curé mu gifaransa witwa Stanislas Bushayija akaba ari umututsi w'umwimerere ntabwo rari bari kuvuga ngo bene wabo nibajugunye abana muri wese icyo gihe kandi ndagira ngo mbabwire ko padiri Stanislas Bushayija yanavuga ko yari nk'umufana w'ishyaka bitaga Raderi Rassemblement des Démocrates Rwandais akaba yari umwe mu bantu bavuga ko ingoma ya cyami igomba guhinduka noneho akabisaba ko n'ibwami yari mu cyo bitaga Conseil supérieur du pays ibwami
mu gihe ku gihe cya Rudahigwa, uwo mugabo niho yarari. Urumva rero ko nk'uyu mwana mutoya cyane kuko Richard Ringwe neza ni muto, kumva avuga ngo ababyeyi be bamubwiye ko ngo babasabye kutabana muri wese, ntabwo ibyo bintu byabayeho, kuko n'umukire wari aho ngaho n'uwo w'umututsi Stanislas Bushayija, ku amateka arahari biranditse. Urumva rero ko ababyeyi be bamubeshye kubera ikirere, kugira ngo berekane ko abahutu ari abantu babi. Ibyo ngibyo ni nabyo Kabarebe yabwiye abana bo muri ARG. Muzi ko muri 2019 twese twaje gukubitwa n'inkuba, twumvise amagambo Kabarebe yabwiye abana ba ARG, ababwira ati mujya mwumva abitwa batwagira Imana, babizi Imana, bansaba Imana, batsinze ibizami ry'iyongeyo za Malawi, za Mozambique, menya ko ari babandi. Wabonye ko abana bo muri Jambo kuba harimo babiri bitiranwa bafite izina rya Mbonyumutwa kuko ari abuzukuru ba Mbonyumutwa cyabaye ikibazo. Mbonyumutwa niba hari umuntu witwaye neza mu mateka y'uko bimeze, yabaye perezida w'umwaka umwe, perezida w'agateganyo umwaka umwe, niwe muntu wajyaga kureba ahantu hose habaye imvururu mu gihe yari adafite n'abagarde presidentiel, ntabwo yari afite abarinzi nk'abariya ba Kagame bamurinda. Yaragendaga rwose n'imodoka akajya mu giturage agakoresha umunwa we, ubanza atari afite na megafone ya yindi bashyira ku munwa ya megafone, akagenda akababwira ati abavandimwe muturanye murabana, murasangira, mwarashyingiranye, nta mpamvu n'imwe yo kugira ngo mubahore yuko hari abatutsi bahungiye i Bugande cyangwa ko bankubise, kuko niwe bari bakubise. Ibyo byose ni ibintu by'amateka atariyo, ni amateka y'ikinyoma bagiye bababwira. Ibyo rero barabikuranye ku buryo n'aba bavandimwe bacu turi kumwe mu mashyaka yo muri opposition na ba Kayumba Nyamwasa baracyafite ibyo bitekerezo biturutse kuri aba mateka babatekerereje atariyo. Nagira ngo mbabwire ko mu 1959 muri 1960 ubutegetsi bwari mu maboko y'umwami, bukaba bwari no mu maboko, umutekano wakorwaga n'Ababiligi. Ntabwo ari Ababiligi bari Abahutu, Ababiligi bari Ababiligi bafite abapolisi babo bashyizeho ari nabo babahemba. Ntabwo rero bajya kuvuga ngo ni Abahutu birukanye Abatutsi muri 1959 cyangwa muri 1960, ntabwo aribo bari bafite ubutegetsi. Abahutu nta ngabo bagiraga, nta polisi bagiraga, nta nterahamwe bagiraga, nta mirise bagiraga. Ahubwo par contre ibwami, umwami yari afite abantu bitwa abatwa, akagira abantu akoresha bameze nk'insoresore z'interahamwe, babaga mu byo bitaga muri Kanswahili. Muri Kanswahili ni ahantu hari abantu bameze nko mu mujyi, nk'ahari Nyamirambo, mu Gacurabwenge, i Muganda, muri Nyanza, abantu b'Abisilamu baturaga nko mu mujyi. Navuga mbese ko imijyi ya mbere mu Rwanda urebye yabaye nk'igirwa Abisilamu. Abo Bisilamu rero nibo bari barashatswemo abasore, kuko niho haboneka wenda abasore bari kumwe baturanye begeranye, bakabaha gahunda kugira ngo batege Abahutu bo muri Aprosoma cyangwa muri Parimehutu, muri Mudeli Parimehutu, bakabakubita. Mu maraporo dufite ari mu mateka yanditswe mu bitabo, kandi ni amateka yanditswe n'abadministrateurs territoriaux b'abazungu. Ayo mateka nuko yanditse, baravuga bati insoresore z'Abayisilamu bitaga Abaswahili icyo gihe, ngo zateze runaka baramukubita, zitega runaka baramukubita, zitera umucuruzi runaka baramukubita. Ari nabwo abantu ba mbere bishwe muri za 60, abitwa ba Boniface Mukwiye, ba Polepole, ba Kayuku, base ngiye kubera izina rye, kandi nawe ni umwe mu bantu b'Abahutu bari muri opposition. Abo nibo bicwaga, nibo bahohotewe. Ubwo rero imvururu zibaye bamaze kubita Mbonyumutwa, noneho hagiyemo nuko abaturage ba Rubanda Giseseka bahagurutse bagatwikira abaturanyi babo b'Abatutsi, barabarenganya kuko abo baturanyi b'Abatutsi ntabwo aribo bari bashoje urugamba. Urugamba rwari rwashojwe n'Abarunari bumvaga ubutegetsi badashobora gukorwaho, badashobora kuvugwa, mbese bimeze nk'ibi FPR kuri ubu ngubu. None se ubu FPR ntiyajujubije abantu muri opposition?
si itera ikica, si inyereza abantu. Abari ku butegetsi buri teka iyo banga gutega amatwi abashaka nabo kugira ngo bagire uruhare mu mitegekere y'igihugu cyabo, bakora amarorerwa. Nuko n'interahamwe zo muri 1994 zaje kugira ikibazo cyo guhangana, zihangana bamaze kwica umukuru w'igihugu, bamaze guhanura indege. Izo nterahamwe zarahagurutse zumva ko zigiye guhorera perezida wa repubulika, zirara mu batutsi b'inzirakarengane badafite bahuriye na FPR cyangwa se bagira icyo bahuriyeho cy'ubwoko bwabo. Nagira ngo rero mubwire yuko aya mateka yo gufata uwo mudahuje ubwoko ukamufata nk'umwanzi agaruka no mu cyo bita regime totalitaire. Regime totalitaire ni leta z'igitugu za zindi z'abahezanguni. Baravuga ngo qui n'est pas pour moi est contre moi, et donc celui qui est contre moi il doit périr. Kize mu Kinyarwanda ni ukuvuga ngo uwo tudafatanije ubwo ni umwanzi wanjye, niba kandi ari umwanzi wanjye agomba gupfa. Nuko FPR yagiye yica abarwisereka, ikica abantu b'abayoboke ba FDI ba Siridiyo, mwarabonye uko bishwe. Babonye ejo bundi bajya kwica Ntirutwa, bamuhusha bakica bapfa kurera, babona bamwaye bakajya kumufunga no baracyafunzwe arengana. Uwitwa Eric Nshimyumuremyi nawe barashe amasasa biravuye mu rubanza rwa Victoire Ingabire tariki ya 15 z'ukwezi kwa 9 muri 2011. Ubu nawe arimo afunzwe yarakatiwe imyaka 10 kubera ko bamurashe akanga gupfa. No urumva ko icyo ikibazo cy'uko ubutegetsi, abari ku butegetsi bahinduka intagondwa bakumva badashaka kubusangira n'abo bari kumwe, abo nibo batera ikibazo igihugu cyose. Ntabwo bagira ubwoko n'ubu bibandamo, biterwa n'ubwoko biyitirira abari ku butegetsi. Kuko niba abahutu barageze ku butegetsi bakavuga ngo ni gahutu uje ufashe ingoma, bagahotera abatutsi. Ni nk'uko n'ubu ngubu bavuga ngo abatutsi bishubije ubutegetsi, ngo impunzi zavuye Bugande zigaruka ku butegetsi ku munwa w'imbunda, zikaba zidashaka gutega amatwi n'abantu bahoze bakorana nabo ba premier ministre batwagira mu ngo bose muzi ukuntu bajujubijwe bagahunga. Basetse Rashonga bari ministre de l'intérieur, ministre w'ubutegetsi bw'igihugu. Pasteur Bizimungu ukuntu yavuye ku perezida agafungwa ashatse gushyira ishyaka wenda nta kiruti nka Charire. Urabona ko ubutegetsi bwose nibwo navuga bworora icyo giti kibi, bworora uwo muco mubi w'ubutagondwa w'ubuhezanguni bwo guhiga uwo mutahuje ibitekerezo. Ari nabyo ngira ngo bituma uyu Dr. Christophe Kayumba avuga ati biragombye ko muri politike haza umuco mwiza wo kumenya ko uwo mudahuje ibitekerezo atari umwanzi wawe, cyane cyane ko udashaka kuvuga ngo ni umwanzi w'igihugu, kuko nawe igihugu ni iki. Urumva rero ko byose biragaruka kuri uwo muco. Uwo muco FPR yaraje irawimika, ariko iwukomora mu biganiro bagiranye n'ababyeyi babo bababeshye ku mateka y'u Rwanda bavuga ngo n'abahutu babirukanye. Ahubwo abenshi muri 59 muri 60 bumvaga batayoborwa n'abahutu, bumvaga ko bahoze ari abagaragu babo. Hakaba muri icyo gitekerezo cy'uko bahunze bavuga bati tuzagaruka twongeye tubifate ku ngufu, nk'uko n'ubundi ingoma ya cyami yabayeho ku ngufu. Ntabwo yigeze itorwa, nta matora yakoresheje, yabayeho ku ngufu. Umuntu uvuze wese bakica, yewe n'umututsi. Abatutsi bahungiye hariya muri Kongo, hariya za Minembwe, hariya za Murenge, aho hose ni abatutsi bahunze ingoma ya cyami, ntabwo bahunze abahutu. Bagiye kera. Hari abatutsi bahungiye muri Tanzania kera mbere ya 59. Abo bahungaga ingoma ya cyami yari ifite ubukana, ikagira n'abicanyi nk'abungubu ku gihe cya FPR nk'uko bakabimanya Mwasa. Ntabwo bahunze abahutu, bahunze abatutsi bene babo bari kumwe n'abo Bugande, bariya ba Michel Mupende, ba Major Michel Mupende. Aba bose bahunze nawe n'aba ba Sankara bahunze bakagera hanze bagashyiraho ishyaka. Ba Mushayidi bose bari barahunze. Abo ni abatutsi bahunze abandi batutsi. Uwashaka no kuvuga ko abahutu ari bo babi, uwo yaba arimo kubeshya amateka, cyane cyane urubyiruko ruriho muri iki gihe. Ntabwo rugomba gutega amatwi abantu nka Bakabarebe barubeshya, cyangwa se n'uyu mugabo wahoze avuga ibi ngibi, kimwe na bato mu Ndahiro nabo birwa babeshya bavuga amateka atariyo bakayagoreka, kugira ngo gusa mu Rwanda hatazaba haba umutekano. Umutekano ugendera ku kuri, ntabwo ugendera ku kinyoma. Numva naba ndekeye aho ngaho kugira ngo nawe nk'umwanya wo kugira icyo wongera kumbaza cyangwa wakongera kurakoze. Urakoze rwose, ariko nagira ngo mbere yuko
urebe ukuntu uhuza iki kintu cyitwa kuba hashyizweho abayobozi bashya, sibyo? Abayobozi bashya ba guverineri bashya, bashyiraho ba minisitiri bashya. Ese urabona aba bantu bagiye bazadufasha nyine kugira ngo ibintu bigende uko byagombye gukunda? Reka nguhe nk'urugero rwose, ari nk'umuntu nko mu kinyamakuru cyitwa Kigali Today baravuga ko ngo Sena yemeje abayobozi bashya beze gushyirwaho na Perezida Kagame. Bagiye kuri uyu wa gatatu tariki 17 Werurwe umwaka wa 2021, Sena y'u Rwanda yemeje abayobozi bashya baherutse gushyirwaho na Perezida wa Repubulika Paul Kagame kuwa mbere tariki 15 Werurwe umwaka wa 2021. Donc abayobozi bemejwe na Sena nyuma ya raporo ya komisiyo ishinzwe politiki n'imiyoborere igaragaza ko bujuje ibisabwa ku myanya y'inshingano bahawe. Intara y'Iburasirazuba, Iburengerazuba n'Amajyaruguru zahaye ba guverineri bashya, sibyo? Ndetse umuvunyi mukuru wungirije ushinzwe kurwanya akarengane Udete Yankurije nawe akaba yongeye kugirwa icyizere cyo guma muri uwo mwanya. Guverineri mushya w'intara y'Amajyaruguru ni Nyarugero Dansira, yarakuriye ishami ryigisha ubucuruzi by'uzene zitaze mu ishuri rikuru ry'ubumenyangiro bya Muhabura Integrated Polytechnical College, sibyo? Noneho rero bavuga noneho guverineri yebyukanye ko guverineri Nyarugero asimbuye Jean Marie Vianney Gatabazi nyine wagarutse Kigali agiye nyine akaba nyine kwa minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu. Gatabazi ntabwo kanongere rero undi guverineri abandi bande soko tumubwara. Donc intara y'Iburengerazuba igihe guverineri Gatabazi yagiye umurimo we, ni nawe guverineri w'umushya w'intara y'Amajyepfo bara guverineri witwa Emmanuel Gasana yahagarikwaga. Umva ikintu wakigarukaho ukibwotoye ngo igihe guverineri Gatabazi yahagarikwaga ku mirimo, ni nawo umunsi wari guverineri y'intara y'Amajyepfo Emmanuel Gasana ngo yahagarikwaga, none yagarutse ayobora intara y'Iburasirazuba ngo asimbuye Fred Mufuruke wari umazeho imyaka irenga 3, sibyo? Urumva ndaja umuje abayobozi Emmanuel Gasana nyine umubare wandi bakunze guhimbarura iyo niba nibeshya aje yaramaze yandi guteka intara y'Amajyepfo. Murabyibuka cya gihe Venera Gatabazi bize guhagarara gatoya abantu bagira ngo bagize ibibazo wenda hari ikintu ashwanyeho na FPR, ndetse icyo gihe hari n'abandi bantu bari bakomeye nabwo bagize ibibazo na FPR. Noneho ukareba uburyo bakora, uburyo bafata umuntu bakamuhagarika ndetse bakaba namufunga rwose cyangwa bakamugira ngo atere ko byita mu Kinyarwanda, noneho bakamugarura bamugabira. Ibyo ntago bibaye kuri Emmanuel wenyine, n'abandi byaye baba rwose twanabyibuka rwose. Ari twaba Olivier Nduhungire babavanye kuri za ministeri, bitwa ba Evode, ndetse Evode uri yageze naho rwose arimo akurikiranwa ibyaha yari yakoze, ariko birangira abaye Sena, abasenateri yagiye muri Sena. None kibazo uti iyi miyoborere y'u Rwanda yo gufata abantu ukabanza ukabashyira ahantu ku gatebe cyangwa kugira ngo bakange ukongera bikagaruka wongera bahaga imyanya. Ese urabona bene aba bayobozi bari gushyirwaho gutya bafite kuzakora ku buryo abantu nk'abariya twaba mu kanya bazabura umwanya mu gihugu cyacu, bagashobora kugira ngo bose bubaka u Rwanda rurimo abanyarwanda bose bangana kandi bubahana? Icyo kintu rwose nagira ngo nkubaze nako ngiki bitekerezaho uburyo abayobozi bashyirwaho ubwabyo n'abari bo nabyo biteye ikibazo no kureba abari ubwabyo n'ikibazo. Ariko noneho turege n'ubwo buryo bagenda babakanga bakura babashyira gute bongera bagarura bagira gute. Ese kugira ngo bongere guha umwanya uba wamaze kwemera kugiye gukora gute? Ese byose nazo bagira ngo dukumbure twinjiremo turebe ikintu kiba cyishimye byose vrema kugira ngo abantu basobanukirwe
n'ibintu barimo kubaho rwose. Sinzi ikibazo cyane mu cyumva nibazo kirekire gikomeye ariko nanako sinzi ucyumva neza kugira ngo urebe ugifatire niyo nguni yo kureba uburyo abantu babanza bagasa nkaho bandagajwe muri make no bakabagarura bongera babagabira. Icyo ni ikintu cya mbere. Noneho ushatse abantu abari ubundi suni ni bandi ubundi. Ese muri bo nta bantu ubwo usanga bafite ibintu bijya mu kanya k'itrenere casserole derrière, donc vuga bafite ibintu byinshi ndetse banakurikiranwa bisa nkaho bigamije bisa nkaho ari ibyaha by'ubugome, ndetse bamwe banafite impapuro mpuzamahanga zibakurikiranye. No izo ngingo zo bwose zihuze, none uturebere niba kuko abo bantu ari bo bangombwa, ari bazakora akazi rwose nko kugira ngo bayobore igihugu neza, bashobore gutuma abanyarwanda babana neza. Bwaramata rwose ijambo ni ryawe. Urakoze kumbaza icyo kibazo. Nagira ngo usobanurire nkuko navuze ko u Rwanda rufite ibyago bibiri. Ibyago bya mbere ni uko ubutegetsi bwa bundi bwitwa bwanditse mu mategeko, bwa bundi bufite inzego, ibyo bita les institutions, ni ukuvuga gouvernement, parlement, inteko ishinga amategeko, inzego z'ubutabera, la magistrature, inzego z'umutekano, la police, l'armée. Abo bantu bose ntabwo bafite ubwigenge, ntibafite imbaraga z'amategeko. Abo bantu bose babaho nk'udukingirizo. Nicyo nakwita les institutions de façade mu Gifaransa. Ni inzego za fake, ni inzego z'udukingirizo. N'umucamanza cyangwa umudepite cyangwa umusenateri ushaka gukurikiza amategeko ntashobora kubona yayakurikiriza, kuko ubuyobozi ubwabwo bushingiye kuri principe ya mafia. Muri mafia haba hari umuryango, uwo muryango akaba ari umuryango w'abagizi ba nabi. Umbabarire kugira ngo usobanurire abagizi ba nabi abari. Abagizi ba nabi ni abantu bashaka guhohotera umuntu bakamwica, cyangwa bakamwambura umutungo we, cyangwa bakawambura leta, bagafunga imiryango yose, bagasigaza wa mutima mubi. Abo bantu rero bakenera abo bita les hommes de main, bakenera amaboko y'interahamwe y'intagondwa, bakenera amaboko y'abasoda, les soldats bagomba kumena imitwe, bagomba kwica, bagomba gutera bayonete, bagomba kurasa. Abo ngabo nibo mafia ikeneye. Ngiye kwisobanura, ndaguha urugero. Perezida Kagame ava mu Bugande yazanye ikipe y'abana bakoranaga nawe barimo gushyira Museveni ku butegetsi. Yari ikipe y'abasore y'abana Kagame yatoje, abatoranije mu bo bitaga ngo ni abakoboyi. Njya numva Professeur Charles Kambanda asobanura ati bamwe bari abana b'abakoboyi, donc abana ba mayibobo cyangwa abashumba baragira inka. Kagame yitoranirije abajyana muri Basima House. Basima House yari inzu yo gukora iyicarubozo iba hariya mu mujyi wa Kampala. Sinzi ubu ngubu ngira ngo hari nawe abayikoresha wenda nabo Kagame yanahasize. Ubwo bakomeje metode ari zimwe. Mwumvise ko abantu bafungiye Bugande nabo bavayo binuba ko ngo bakorewe iyicarubozo. Ariko iryo yicarubozo ni Kagame wari ha intebe hariya, kuko niyo yavuga. Abantu yakoranaga nabo ni abantu bitwa Bagacinya, ni abantu bitwa abangaba ba Gasane Emmanuel, babo bakabarebe, n'abantu ba Dani Munyuza. Abo bantu bavanyweyo yarabazanye bagejeje mu Rwanda bakomeza gukora ibyo ngibyo. Ari nacyo gituma umuyobozi mukuru w'ingabo witwa Rwigema, Fred Gisa Rwigema, yishwe. Ntabwo yishwe n'abafari, ntabwo yavuye mu ntambara, yishwe ku kagambane. Akagambane byumvikana kari kakozwe n'uwamusimbuye ni Paul Kagame, wari ukeneye gushaka umwanya aramusimbuye. Noneho yishwe n'abandi rero, yishwe n'izo nkoramutima z'abicanyi yatoje ari Bugande. Wakubwira umubare w'Abagande bishwe wakumirwa. Abagande banyerezwe kimwe nk'aba bana bo muri Darfur, Muyenzi, Murinzi, abana bo muri FD Inkingi, bose bagiye bicwa, abandi bakaburizwa irengero, abandi bagatoragura imirambo hariya za Nyamata bahabarugira. Umuntu wavanye Kibungo ukajya kumwica, umurambo ukaboneka i Nyamata. Noneho basigaye bafite icyuma gisya hari cyangwa gitwika imirambo, ku buryo ya mirambo bajyaga birirwa bagaragaza ku misozi kubera ko byasakuzaga. Ubu noneho baragenda bakirera bakayitwika bikarangira, cyangwa bakabishyira ingona muri Nyabarongo. Icyo nagira ngo ubwire hano ni iki ngiki, nuko
gufata Gatabazi Jean Marie Vianney ni kimwe nko gufata Rucagu yabaye igihe kirekire perefe, yabaye perefe w'umujyi wa Nuza wa Ruhengeri, none anarangije aba guverineri wa province y'Amajyaruguru. Uyu Gatabazi Jean Marie Vianney ni wa muhutu w'igikange. Iyo mvuga ngo ni igikange, ejo bundi bamukuraho kugira ngo bamukange kugira ngo atazava hanatekereza ko hari amategeko agomba kubahiriza mu gihugu, kuko igihugu kiyobowe na mafiya mvuga ni ya guverinoma Twagiramungu akiri minisitiri w'intebe yavuze ati hari guverinoma nyobora, ati hari n'indi guverinoma ntazayikorera ariyo guverinoma y'ikuzimu. Nkurikije amagambo uwahoze ari minisitiri nawe w'inkotanyi, minisitiri wahoze ari minisitiri w'ububanyi n'amahanga ariwe Anastase Gasana, we yavuze ko ari guverinoma y'ikuzimu. Twagiramungu yavuze ko atazi iyo guverinoma aho ikorera. Setse na Shonga yavuze ko hari un pouvoir occulte, ni ukuvuga ko hari ubutegetsi bundi nabwo butazwi bukorera mu mwijima bwamubuzaga kuyobora igihe yari minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu. aba burugumesitiri b'icyo gihe nabo baranyerezwaga, abandi bakicwa, abandi baza gufungwa. Donc nuko ko na Kanyarengwa yaje kwegura ku mwanya wa minisitiri de l'Intérieur, minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu. Ubwo rero ndakubwira abo bantu bose bagiye bahindura nko bahindura amasogisi. Guhindura amasogisi rero niko kazi mafiya ikora, kugira ngo itazabazwa ibyabaye. Bagomba gushyiraho umuntu agakora iminsi n'iyi, byatangira gusakuza abantu bashiye ku icuma, abantu bamburwa ibyabo, ibintu byadogere mu gihugu, bakamuhindura. Deka mfata urugero rwa dosiye ya Kangondo. Dosiye ya Kangondo yagiyeho minisitiri Kaboneka, aratekinika birananirana, birasakuza, avaho. Hajyaho minisitiri Shyaka nawe aragenda aratekinika, nawe birananirana. None bazanye Gatabazi nta kintu azakora kindi, azajyayo agenda aririmbe, akubiteho ikinimba, atere mama wararaye, nawe ntacyo bizatanga. Kubera iki? Kuko ubutegetsi buzima ntabwo bugendera kuri aya mategeko yanditse, ntabwo bugendera ku tegeko nshinga. Ubutegetsi bwa bundi bwa mafiya ni bwa bundi bukorera mu mwijima, ni bwa bundi bukorera ahantu hatazwi. Nicyo gituma buhora bukenera guhindura abapagasi, kuko aba ntabwo ari abayobozi, ntabwo ari abategetsi, ni abapagasi. Minisitiri Gatabazi ni umupagasi. Nyirarugero Yudansira ni umubyeyi w'umubyeyi uraho bajyanye akajya kuba guverineri w'ibintu atazigera amenya ibyo ari byo. Kubera iki? Abica gasozi muri aya mu province ni abayobozi b'ingabo, ni abayobozi ba polisi, ni abayobozi ba daso, ni abayobozi b'inkeragutabara, n'abayobozi b'amarondo. Abo ngabo niba bafite ubutegetsi buzima, nibo bakubita umuntu bakamwica, bagashyira umurambo hariya, bagashaka ibisobanuro bashaka cyangwa bakicecekera. Abo nibo banyereza abantu. Ubwo rero ndagira ngo mubwire ko muri mafiya bafite système bavuga ngo le personnel est interchangeable. Ni ukuvuga mu Kinyarwanda abakozi bakorera mafiya babahindura nk'uko umuntu ahindura amasogisi y'inkweto, kubera ko amasogisi yambaye iminsi 2 aranuka. Iyo rero bakoresheje umuntu agatangira kunuka, akanukira abaturage, baramuhindura bakazana undi, noneho mafiya ikaba irasinzirije abantu. Mu gihe abanguye umuntu ni mwiza, batumye umuntu azagira cyangwa bakongera bakikomereza bya bindi byabo. None se urabona uko u Rwanda rwabaye kuva mu 1994, nta kintu cyahindutse, ahubwo byarushaho kuba nabi, byarushaho kumererwa nabi. Barabanje bafata mfaze nk'urugero rw'abacuruzi, barabanje bahera kuri abo Bakarimunda, barabanyereza, baragenda baricwa, barabura ba Matiyasi Hitimana, ba Myasiro Matiyasi, abantu benshi bayamuremye Pierre Karaberi bayobora Gasirwa, ba Josias Mwongereza. Abo bose ni abacuruzi banyerejwe muri iyo minsi ya mbere mu kwezi kwa 7 FPR kimara gufata ubutegetsi. Abitwa ba Isiri Mushumba bo mu Ruhango bari bahagarariye Burarirwa, ari bacuruza byeri, ari abadistribute, abo bitaga les gros distributeurs za Primus za byeri. Donc nukuba ko bari abantu baje ari agatsiko ka mafiya ko gafite gahunda ya bari nacyo ituma bagiye basahura amaduka y'abacuruzi bose. Muzi umusaza Gasimba wo mu Rutobwe
waje gufungwa kubera ko amaduka y'abana be yasahuwe n'abasirikare, baza gufungwa umusaza kuko abahungu be bari barahunze muri 1994. Abahungu be nta cyaha bagiraga, nta muntu bishe, ntabwo bari interahamwe, ariko ibintu byabo byaragiye. Ibya Kabuga mwabonye uko byagiye, Kabuga bamugira umujenosideri n'ubu aracyamuhiga. Murabona abacuruzi benshi ba Rwigara none baje gukurikiraho na ba Rujugiro baje bakurikiye inkotanyi zitahutse nabo bakazitaha inyuma, nabo bambuye ibyabo barabyibwa, ku buryo meze kugeza n'uyu munsi. Cyuma amaze kuvuga none aho ukuntu bamufatiye amafaranga kuri konte, ukuntu bagiye kuvuga ngo afite amadeni ya miliyoni 90 ari muri gereza. Mbese umuntu yagira miliyoni 90, umunyamakuru yagira umusoro wa miliyoni 90 mu Rwanda revenue uvuye he? Yaba yarakoze. No, ibi byose rero byo gushyira abantu ugafata abategetsi yavuze ko miliyoni 70 ntabwo ari 90, uretse ko nta 90 ariko we yavuze miliyoni n'izaba ari miliyoni 7, nta umunyamakuru yazikura mu musoro, abakora akazi kahe gatanga ngana. Aha rero icyo nashaka kubwira nuko Gasana Emmanuel Rurayi ari muri raporo y'Abespanyol, dosiye y'Abespanyol yanditsemo yisha abantu kuva mu Bugande, bica abantu hariya aho barwanaga Ntuzabyumba na Ruhengeri, araza agera Kibeho, aho hose muri ayo maraporo yose arimo. Baruzibiza baramushinja, Baroyizi Ruyenzi baramushinja, n'abasirikare bene babo bagenzi babo bamushinja. None akaba yarafatanije n'abandi basirikare benshi ntagiye kurondora hano, akaba rero ari umwicanyi mwiza. Ni nacyo gituma yamaze imyaka 9 ari uyobora polisi nationale, ari naho abantu benshi bapfuye bagashira. Abantu bapfuye, uyu Manuel Rurayi atarajya kuba guverineri w'amajyepfo yari chef wa polisi. Nta kandi kazi bakoraga abapolisi, barasa abantu ku manywa yangu banyereza abandi. Noneho asimburwa na Dani Munyuza. Dani Munyuza niwe wakubitaga agafuni abana b'abatutsi babaga bavuye mu Rwanda, mu Burundi no muri Kongo no muri Tanzania. Abo bana bagendaga basanga inkotanyi bajyanye umusanzu, bagiye kugira ngo bajye mu gisirikare. Abenshi barishwe batanarwanye. Ubuhamya burahari bwatanzwe na ba Mugabe Jean Pierre, budatangwa n'abasirikare, mwabyumvise kuri radio Iteme. Biravugwa, ba Munyandira bose babisubiramo, basobanura ukuntu aba Badani Munyuza bakubitaga amafuni abana b'abatutsi boherezwa n'ababyeyi babo b'abatutsi ngo bagiye gushyikira inkotanyi. Hari n'abandi bana wenda babaga bijyanye baturutse ababyeyi babo. Abo bana bose barishwe. Kugeza uyu munsi tugiye kugira imyaka 27 inkotanyi zarafashe umutegetsi, nta na rimwe zirakurikirana mwene abo bana bakubiswe amafuni n'aba Badani Munyuza. Ahubwo Dani Munyuza aracyakubita amafuni, ari uyobora polisi n'uyu munsi. Urabona ejo bundi batera kwa Nirutwa Theophile, bakagenda bakica pasiteri bapfa kurera wari umaze kugura agafanta gusa kubera ko nawe yitwa Theoneste undi ari Theophile. Urabona ko bagiye gufata ubu Theoneste aracyafunze. None se wowe wumva ngo ari ubutegetsi ko ari iby'amabandi? Amabandi ntakurikiza amategeko ari hari yabitse mu kabati, nta muntu umwitaye. Ikibazo rero kiri aho nicyo, uyu Gatabazi ntacyo azavuga. None se azavuga bamukubita amafuni? Ubu urumva Gatabazi ni minisitiri w'intebe, bazanyereza abantu. Ubundi minisitiri w'intebe nako minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu niwe ugomba kurwana ku baturage. Abaturage bakamubwira bati abaturage babuze. Urumva azavuga iki? Dani Munyuza azamukubita agafuni, uyu Gasana Emmanuel Rurayi azamukubita agafuni. Aba nibo bakubitaga amafuni, n'ubu niwe waje kubita amafuni uyu munsi. Nicyo gituma rero kwa Gacinya nawe nuko yavuye mu Buganda kubita amafuni. Donc aba bantu bose baba bicaye nibo bari mu myanya yo kwica abantu n'ubu ngubu. Nicyo gituma mu Rwanda nta mutekano ushoboka. None se abicanyi bashobora gutanga umutekano? Nubwo ngusobanurira impamvu birirwa bahindagura aba bicanyi bakamukura bakamujyana hariya, kubera ko nyir'ubwite Perezida Paul Kagame niko kazi yakoraga i Buganda. Ndabivuga ubu twagize ibyago aba umukuru w'igihugu. Ndagira ngo bamenyeshe ko Abdul Ruzibiza muri 1995 baramufunze. Bari bagiye mu nama bavuga ko bagiye kuvanga ingabo. Nge namubajije icyatumye afunga. Arambwira ati mu nama ubundi baba bateguye ababaza n'abasubiza. Ati ngewe rero baje kutubwira ngo nidusubize ikibazo, bagerera n'igihe banarakara bavuga bati abantu b'abagabo nk'aba nta busubiza. Ruzibiza atera agatoki hejuru aravuga ati iki gihugu nkurikije ibyabayemo, jenoside imaze kubamo, gikeneye umuntu umeze nka Mandela, akakizamura akagikura mu kaga, akacyuya akongera akacyubaka, cyangwa kikabona ishitani ikakirangiza noneho bikarangira. Ubwo rero ishitani yavugaga ngira ngo ubwo
abanyarwanda bamaze kugenda babyibonera simbize nyine ubwe. Murakoze. Murakoze rwose Mata, rwose numva ubisobanuye ku buryo mbyumvise, nizere ko nabumva radio nabo rwose nabo bisobanukiwe neza. Nagira ngo tudabaye barebare cyane rwose duse nk'abasoreza hano kuko twavuze ko tuganira kuri iyo ngingo gusa tutagiye mu zindi ngingo zikomeye cyane zishamikiyeho. Nagira ngo rero rwose uyu munsi ngushimire ko waje kudufasha gusobanura ino ngingo, ndetse no gushimira ko wanaje imbere ukaba uri kumwe na Bwana Cyuma Hassan rwose nawe mukamwafatanya ibisobanuro biriya bibazo byose mwavuze. Nagira ngo rero wenda nguhe nk'umunota umwe cyangwa ibiri noneho uvuge ijambo ry'umusozo kuri kino kiganiro, hanyuma abumva Radio Urumuri mu mwanya umunyamakuru wacu Brian Ndabwike atugezeho amakuru mu rw'Urugande ari kumbe kugira ngo dutandukane dusezeraneho. Urumva nagwa nk'umunota umwe kugira ngo uvuge ijambo ry'umusozo, hanyuma dusezeranga Bwana Mata, ijambo ni ryawe. Urakoze cyane kumpa ijambo ry'umusozo. Ijambo ry'umusozo ndariharira ababuriwe irengero. Muzi ko tumaze iminsi dutabariza umusizi witwa Bahati Innocent. Bahati Innocent waburiwe irengero ari i Nyanza ku manywa y'ihangu, hamagawe n'umuntu utazwi. Uwo muntu aburiwe irengero kugeza n'uyu munsi, yabuze tariki ya 7 z'ukwezi kwa kabiri, mbere gato yuko Madame Damange nawe yamagana iryo shimutwa, akamagana nuko mu gihugu nta mutekano uhari. None tariki ya 12 z'ukwa gatatu nabonye kuri internet bavuga ko witwa Françoise Murekatete, umubyeyi w'abana babiri, yaburiwe irengero tariki ya 12 z'ukwezi kwa gatatu muri uyu mwaka wa 2001. nawe yaburiwe irengero akurikira Bahati, kandi uwo nuwa yamenyekanye. Hari abandi baburirwa mareke. Umudamu rwose uvuze n'ibyonge hano kuri Radio Urumuri, navuganye n'umukobwa we rwose atabaza rwose, twongere tubisubiremo rwose inshuti rwose mukurikira Radio Urumuri rwose, wagira amakuru rwose y'ahantu Françoise rwose Murekatete yarengeye yaburiye. Hari amakuru twambiga dutohoza twaje kumenya rwose, numva rwose nuko navuga nuko hari abantu bari mazinza mugenda muri FPR bamwaka umusanzu wa FPR, kandi yamariko ntabwo ndi umunyamuryango wa FPR. Kandi noneho niba kuko muvuga ngo nyamutange ntawe mfite muri kano kanya, ninkubona nzawuba, ariko nagira nabwiye ko n'umuryango wa FPR ntango umusanzu wa FPR gutekana n'umunyamuryango wayo. Nuko bati tuzakwereka icyo turi cyo shaka. Ndagira ngo mvuge ko niba ari umunyamuryango wa FPR nta muntu ugomba kwaka umusanzu ku ngufu. Umusanzu ni umusanzu, ntabwo ari itegeko, ntabwo ari umusoro, saga tunamgeni. Abantu bo muri FPR sinzi igituma bakomeza kwitwara nk'amabandi yitwaje intwaro. Umusanzu nuko ngo bagenda bagafatwara amafaranga kuri konti z'abantu, ngo ni imisanzu FPR ikeneye, bakareba umucuruzi ufite miliyoni 50 bakagenda bakazitwara, ntagire icyo avuga. Abo bose bakarimunda batwawe amafaranga yabo ku makonti yabo mbere yuko baburizwa irengero, bamaze no kuburizwa irengero imiryango ikamburwa ibyabo. Nagira ngo nkumenyeshe ko uyu mubyeyi Françoise Murekatete kumwaka umusanzu kugeza igihe aburiwe irengero, noneho polisi yarangiza ikavuga ngo iracyashakisha, kandi hari uwamwatse umusanzu. None se ko wumva dufite ribu ikabigizwe n'abakora amaperereza b'abanyamwuga, kuki batari bajya kureba uwo muntu wo muri FPR wamwatse umusanzu ko wenda ari wo ashobora kuba yaramunyereje akamukubita agafuni? Erega FPR ifite ingeso mbi yo gukubita amafuni, ntabwo ayo mafuni nuba arayavaho. Ni nacyo gituma Gatabazi Jean Marie Vianney ubaye minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu na Nyirarugero Dansira ubaye guverineri w'amajyaruguru w'intara y'amajyaruguru, aba bose nta mbaraga bazagira imbere y'aka gatsiko k'abicanyi ba Gasana Emmanuel Rurayi, ba Dani Munyuza, ba Gacinya. Noneho re waruvuze mu kanya kubijyanye ibintu byo kuburirwa irengero, muza abayoboke ba Darufa Umurinzi, ba FDI inkingi, abo bantu bose bagiye baburirwa irengero, ba Eugene Ndereyimana tariki ya 17 z'ukwa karindwi na 2019, uwitwa Selme Mutuyimana bafashe tariki ya 8 z'ukwezi kwa gatatu muri 2019, barangiza bakabona umurambo we bukeye tariki ya 9 uri mu ishyamba bamwishe. Tariki ya 7 z'ukwezi kwa 10 2018 Boniface Twagirimana ashimutwa ari muri gereza. Ibi bintu byo gushimuta abantu bimaze gukabya. Tariki ya 7 z'ukwezi kwa gatanu muri 2016 Habarugiye Jean Damascene yahamagawe n'umuntu nawe aragenda arabura aburirwa irengero, baza kubona umurambo we Nyamata nkuko je mundi babonye uriya mwana witwa Dani nawe bamanitse ku kibuga cy'umupira, yatwawe n'abantu batazwi.
ibyo byose ni ibintu bikugaragariza ko mu Rwanda nta mutekano uhari. Ariko nongere nibutse ko hari n'ikibazo gikomeye cyane. Igihugu abantu babura, ari nabyo Damange yavuze ati muri iki gihugu umuntu abura ate, ati umuntu n'urushinge rutakara mu byatsi bakarushaka bakarubura. None se wasobanura ute ko aba bantu babaye abicanyi kuva i Buganda, bakaba bicanyi mu ishyamba bamaze kwica Rwigema, noneho FPR ihindutse umuryango w'abicanyi, kuko Rwigema nawe yapfuye kuko ntabwo yari kwemera ko ibintu bibaho. Nicyo cyatumye bamwica. Noneho ukageza uyu munsi aba bantu akaba bari mu buyobozi bwa polisi, akaba aribo bagiye kubaho guverineri. None se ubu Gasana Emmanuel nahura n'umugore nk'uyu Murekatete Françoise Mugati ntabwo ntanga umusanzu sindi mu ishyaka ryanjye rya FPR, uretse kumuvuza agafuni hari ikindi kintu azakora. Ni ibyago rero dufite mu Rwanda, ni ibi ngibi, ni nabyo bigomba guhinduka. Ari nabyo Damange yavugaga ati bigomba guhinduka. Abanyarwanda muhaguruke, ati nimudahaguruka bazabamara uruhongohongo bagenda bica 2, bica 10, bica 8, bica 6, bica 7. Nibutse ko uwitwa Simba Buranga wakoze ikiganiro hano kuri radio yacu Urumuri. Simba Buranga yigeze gukora imibare yerekana ko kuva FPR yatangira kugera mu mwaka wa 2019 no bari yabikoraga, yakoze iyo mibare, yasobanuye ko FPR yari imaze kwica abantu barenga miliyoni, bagenda bica umwe muri ya makomini 143 yabaga, bakajya bica umwe cyangwa 2 ku munsi muri buri komini, bakamunyereza akabura irengero, bakamurasira kuri komine, bakamurasira mu nzira, bakamuniga, bakashyira muri gereza akazapfiramo. Agenda asobanura ukuntu abanyarwanda bashiriye ku 10. None se niba muri jenoside hari hapfuye miliyoni y'abanyarwanda, abahutu n'abatutsi bose bateranije, na nyuma y'aho ubutegetsi bwa FPR bukaba bwicisha abandi banyarwanda, harya ngo ubu dufite miliyoni 12. Ntabwo nemeza neza ko wabara abanyarwanda basanga bajya kuri miliyoni 12. Kiriya nacyo ni ikindi kinyoma, akaba ari naho ngaho mpagarariye. Urakoze. Murakoze rwose bwana Matata rero rwose. Nizere ko mu minsi imbere tujyanye n'ingingo nyine twaganiraho watwungura ibitekerezo, nabwo uzitabira ikiganiro bya radio Urumuri, bya radio yacu Radio Urumuri. Ndagushimye rero, umugoroba mwiza rero naho utaha, muramuke neza. Muramuke cyane, murakoze.